rwose turacyakeneye ibintu byinshi turacyakeneye ariko byibuze ubukoloni neocolonialism iri kugenda igenda BRICS iragiye abazungu baragiye intsinzi iraje abantu mugire courage ngaho sukaranga none se rubahita urabona kasi uhari cyangwa urabona igihugu ubundi mukasi ni possibilité imwe mu possibilité nyinshi hari possibilité y'umukasi ariko hari n'indi possibilité yo gutuma Congo yose itekana niyo mpamvu ziri alliance murimo kumva M23 ubundi bisobanuye turashaka mahoro nimba mutadusha muduha mahoro iwacu mugumi wanyu muduha mahoro iwacu n'icyo bisobanuye mu kasi mu yandi magambo ariko AFC kuvuga ngo tukabe abakongomani igihugu cyose kuki mutureka natwe muze dufatanye dushaka mahoro muri Congo yose n'indi possibilité nayo hari possibilité ebyiri ikizashoboka nicyo kizakorwa ikizabanziriza ikindi nicyo kizakorwa ariko Sadeke yo yatsinzwe MONUSCO nayo yatsinzwe Afrika iri kugenda itsinda ubwigenge buri kugenda butsinda ubumwe buri kugenda butsinda kandi amahoro araje ye nicyo nababwira murakoze mutoya ati now hanyuma se rero niho ndi buhite nzakuri iki kibazo kizi buroke zombi twumvise ko Sadeke nituvuga Sadeke mu byukuri turumva South Africa kandi South Africa iri muri broke ya Russia ya Indian ya China BRICS hanyuma nituvuga MONUSCO turaza kuyibona turayibona muri mu banyamerika nibyo none abo bose bashobora gutsindirwa icyarimwe kandi bose cyane rwose cyane rwose gute ni kuvuga ko MONUSCO iri hariya kugira ngo ihagarare ibibazo bikomeze uzi gukorana n'imitwe ibibazo bikomeze imyaka 20 imyaka 30 iri hariya kugira ngo abantu bose bamanike amaboko babwiye ngo muze mudufashe kugira ngo bakore ordre yawo ubundi nouvelle ordre mondial n'ugusenya gahunda ihari bakazana gahunda yabo gusenya ibintu barimo kubaka mu karere mu Rwanda muri Uganda gukreye imitwe bya bindi mujya mwumva bya jihad bya bindi mwumva bya Boko Haram nibo babikora nyo bakaza nk'abakiza bagashyira ode yabo nibo babikora bakazana minisma muri Mali bakazana MONUSCO za minuari nibo babikora rero kubarwanya iyo utangi kubarwanya haza n'abandi bakeba babo ariyo bari abarashya akaza n'abacayina nabo babaje ku nyungu zabo ariko hari iyindi force y'abanyafurika EAC African Union za bilateral z'ibihugu aba lideri b'abanafurikaniste barahari babuhura Afurika abo bamakenga bose murimo kuba bariya bose bamanika bakayamama bamakanika ni abantu bashaka ubwigenge bwa Afurika igihugu cyigenge abaturage bigenge ni forces eshatu zitandukanye kandi abaturage barimo gutsinda Afurika irimo gutsinda kwirwanaho birimo gutsinda ushobora kuvuga ngo MONUSCO ni inyungu zabo BRICS ni inyungu zabo kandi abaturage barashaka inyungu zabo ubwigenge ukwishyira ukwizana ni inyungu z'abaturage nizo zirimo gutsinda none se iyi resistance ya M23 ni iki wavuga ko ifashwa na BRICS oya wavuga ko ifashwa na MONUSCO oya abo bose bari kontra M23 ni Afurika irimo gutsinda ni abaturage barimo gutsinda kandi ni struggle imaze igihe itangiye ni nk'uko n'izuba ihagurukiye kuva muri West niko iyo revolution irimo kugenda muri Mali yashobotse muri Burkina Faso yashobotse no muri Congo iraje bizafata igihe ariko birashoboka cyane sisa ya murakoze cyane reka ngushimire niba nta wundi muntu ufite kuzamuka twatanga update mu minota 5 iri imbere twamara kuyitanga noneho tugahita dufunga space
abantu tukaryama byarushaho kuba byiza. Sniper uranyumva? Ndakumva, ndakumva. Urumva tutafunga space? Space twayishyira ku musozo. Yego. Ariko haracyari kare, sinzi kubereka ibyo turyamisha kare, simbizi icyabaye. Ambari kiri kare, ahantu ndi ni saa tanu n'iminota itatu. Ihuje ingabo z'ibihugu zitandukanye arizo ziri kurwana ibihugu biri kurwana hariya muri Congo havuyemo ibice bitatu. Igice cya mbere cyaravuze ngo intambara turayikomeza, abandi baravuga ngo turasaba ibiganiro, abandi banga kujya ku mirwano. Rero abo bose nta gushidikanya ko abavuze ko bagomba gukomeza intambara n'ababifitemo inyungu, inyungu z'imitungo, kwiba, gusahura Kongo. Abo bantu bose rwose bumva ko intambara batayirangiza. Abandi bamaze kuba desi barananirwa kugeza aho babona ko intambara yabarangiranye, ndetse banareba na bene wabo bamaze gufatwa, ndavuga nk'aba South Africa n'abandi bamaze gufatwa na bene na M23. Abo bose bifuza ko intambara yahagarara. Ibyo ni ibice bitandukanye. Ubwo mu by'ukuri bavuye muri iyo nama nta nkuru, nta mwanzuro bafashe kugeza n'ubu ngubu. Iyo nama twavuga ko bakamye ikimasa. Rero turebye ejo bundi Muhire yari yabivuzeho, ni ibifaru barashe, ngira ngo ni ibifaru bitatu barabirashe, barashe bibiri bibimbabura rwose, ku buryo nta na kimwe cyahavuye. Ariko n'icyahavuye nacyo bari bamaze kugica umutwe, mu yandi magambo cyari cyamaze kwangirika ku buryo kitakongera gukora. Mwibuke ko nta ndege isigaye bari kurwanisha. Hejuru intambara yaratsinze, barayitsinze burundu. M23 yaratsinze burundu. Nimbivuga mubyumve, ikimenyimenyi nuko nta ndege igihirahira iza kubarasaho. Ubwo icyo nihagira ukimpakanya azamuka abimbwire ngo indege yaraje iri kurasa. Ikindi nuko ibifaru nabyo batangiye kubitwika. Bavandimwe turabivuga, twamara kubivuga M23 nayo ikabitangaza, ikerekana nizo mbabura z'indege z'ama drone ukuntu yahiye. Hanyuma wowe ukaza uri kuvuga ngo rwose biriya ngo ni amatriplex. Ngaho ya matriplex noneho ubwo niyo yarasaga. None ayo matriplex se byagenze bite? Ubu ngubu hari indege ukibona. Ubwo ngira ngo mu by'ukuri mwabireba mwese muzi ko nta ndege iri kuza kurasa kuri M23. None ubu ngubu intambara yakomeje. Ejo saa 11 z'igitondo, menyari z'igitondo, je crois bien, nibwo intambara yabaye. Mwari muzi ko M23 itari iri kure ya Minova. Noneho baraza baje ngo baje kuyirasaho. Nuko noneho ibi irabivuna irabakubita kugeza aho yafashe Minova, ndetse yakomeje iraprogressa irakomeza. Ubu ngubu M23 igiye kugera za Kiroci, niko narindi kubibona. Ariko muri izo ntambara zose zihari, ibiri kuba byose nuko interahamwe yaba Abarundi yaba nabo bandi bayirwanya bamaze gucika intege kugeza uyu munsi wa none ntacyo bakivuga. Anariyo mpamvu bamwe mu bambari ba Gisegeti, baba ari ba Micombero, baba ndetse na bamwe ngo bigira Abanyemera, n'abandi bamwe bo mu bwoko bw'Abanyamurenge ariko bagize bafite ururimi rubi, ururimi rwica ariko rudashoboye kugira icyo rumara. Abo ngabo nabo bakomeje kugira ubwoba bavuga ngo M23 ngo ibasanze iwabo iriya iyo bari muri Sidikivu. Ariko mureke mbabwize ukuri ko nabo ntabwo ariyo bari.
ntekereza ko abaturage bibereye iminembwe abo ngabo ntari biryabo ahubwo babandi za nyanga birama yarizo zibereye mu mahanga zirirwa zibunga mu mahanga rwose ariko nta na kimwe zigera zivugisha ukuri aho ugasanga icyo abo no gutandukanya abantu cyangwa se kubiba inzangano mu bwoko cyangwa se mu bakongomani abo ngabo rero ntago bizabahira ntibizigera na rimwe bibahira tekereza ko update tubafitiye mu byukuri ari ibyo arizo ngizo naho ubundi muri bunagana bameze neza twavuze ko abaturage bari kurya umunyiki neza rwose bawukuye muri bawukuye muri Uganda gicanga nuko za mushaki nuko inka ziri gutaha noneho ubu ngubu inka zitangiye kuboneka bari muzi ko abo ngabo abo banzi bari baziriye burya gusa ngo inka ntabwo zibura inka ziri kuboneka ubu ngubu inka ziri gutaha muri iyi minsi bari kunywa amata intare zasarambwe mbabwiza ukuri ko ahantu bari ubu ngubu hari imyaka bari kurya bari hamwe n'ababyeyi babo bari kubatekera bakarya impungure ibirayi ibishyimbo ndetse n'ibindi n'amateke byose barabifite kugeza aho uyu munsi ingabo za Gisegeti zishwe n'amasaradine nayo atari kuboneka muri Goma ndetse n'ahandi n'ahandi reka mbabwire ko mu minsi iri imbere uriya muturage uri muri ho plateau n'undi wese uri hirya wese wari wese uri kurengana ko intare zasarambwe ziri kuza kandi ziri kumureba rwose ashonje ayishiwe tekereza ko ari icyo ngicyo nababwira niba sniper icyo ufite wakongeraho wacyongeraho ariko muri make n'icyo ngicyo nagiraga ngo mbabwire hari iwacu na mahoro igisigaye ni muri Sud Kivu umuturage wese uri menace nawe ntekereza ko agiye kubona amahoro sniper uranyumva ndakumva brother ndakumva njye nta burebye byinshi twabivuze wenda akantu gatuma umuntu yakongeraho nuko abantu bareka kwitiranya M23 iri muri Nord naho twirwaneho iri iwabo iminembwe iyo ntabwo agomba kubifata nk'uko bimeze ibindi byose byaza byiyongera kuri ibyo yaba ari propagande no gushakira impamvu iyo utangira kwica bari abavandimwe biriya bagatangira kubohereza indege nk'izo bashakaga kohereza hariya zikajya kurimbura abaturage n'ibyaha so rero icyo cyo abantu bagifate batyo umunsi hari amatangazo yasohotse n'umuri tuzaza hano tubivuge ariko iyo matangazo atari yasohoka njye rwose navuga ko M23 ntabwo irabona na twirwaneho wenda bashobora kuzabikora bitewe wenda n'uburyo situwasiyo imeze ariko ibirenze ibyo ibindi byose ni propagande reka rero nshimire abantu bose baduteze amatwi nshimire abatanze ibitekerezo badutije umwanya wabo tuzasubira n'ubundi turi mu biganiro bihoraho bya hano kuri space uretse n'iby'intambara z'iwacu muri Congo nta n'ibyo mu Rwanda hari ibintu byinshi biri kuri platform abantu tugera tukaganira uburyo bumwe nangwa ubundi so reka mbashimire tuzongere tubonane murakoze cyane ariko sniper ndabona muri iki gihe usigaye ugira ibitotsi kare kabisa sinzi icyakubayeho kabisa wagarukanye ibitotsi bidasanzwe nimba mo ibunagana bari gusinzira cyatuma nasinzira njye ni kabisa ugomba kuba uri ibunagana kabisa bakaryama umenye ko nongerewe n'inshingano ndabizi wabonye promotion ndabizi nibyo usigaye uvuga nkavuga se ariko uyu ni sniper nzi ni ubu rero usigaye ikiganiro kabisa ubu dusigaye twigengesera ubu ngubu abahungu nkabasukana nga niba bafite umwanya uhagije nawe ndabizi ubu ngubu hari abantu bakumonitaringa ukuntu uvuga ibi kuri diplomate cyane uba uri tre diplomate tre ariko reka nanshimira umuntu uri hano hepfo ngo utagi cyane iyo bita aleni yanahiye ubukwe
kandi ndayibuke rwose ndashimira twanahuriye no muri Rwanda Day Allen sibyo eh Allen ni imfura cyane ni imfura na akunze kuvuga ariko aba ni imfura cyane ni imfura cyane rwose ariko ubundi hano nakwifuta inyishu cyane kandi eh ko nyine abarukanya ko umuntu atabona ngo abone buri wese amusuhuze yes kabisa hano twabwira imigisha benshi bamenye n'ibibazo by'iwacu bifatanya natwe mu buryo umwe n'angundi abandi turabonana amen ni byiza cyane ariko intare y'akanwa asa naho akiri fresh suka nuko agiye kuduta ibishanga ariko hano hari space ya mubijabo kandi nkeka ko bari kuvuga ibintu bimwe nk'ibyacu twareka sukana ngaha akagenda karuhuka kuko nawe aba yakoze cyane pe buriya twari kugira ikibazo urabona ko uburyo dusigaye dukora ama space dusa n'abagabanijeho gato bitewe nyine n'izinshingano tuba tuvuga ariko kugira amahirwe ukabona umuntu ugasukana ngaha akaza akagukorera mu ngatano agakomeza agakora ibiganiro bigaragaza ko nyine abantu bahari kandi bari willing kugira kugaragaza koze no gukora advocacy no kumenyesha cyane so sukana ngaye yaje mu gihe mukeneye kabisa yaserutse kabisa witwa sniper ndetse na sakindi wanawe kabisa yarabuze kweri kasi bagomba kuba baramukuriye ndabona inshingano ni zimwe n'izangereka ndabizi bagomba kuba ebana barabakurura amatwi kabisa ariko papa fulani future papa fulani erega ibintu bisaba umwanya kandi urumva iyo gufasha umwanya ukawuzana muri ibi ngibi gusa ntubwire n'undi utanga ushobora kubizira rimwe na rimwe wabizira da sniper ese niyo mpamvu wabuze irindi torero rubaye sukanga ikuraje cyane ibintu urimo gukora wabonye ukuntu basigaye baguteremeje ibishoboka cyane komeza niko bigenda iyo umuntu akoze abantu banga ukuri baramutera cyane komeza unyure kuraje murakoze cyane ndabashimiye nshimire uyu muvandimwe bita sniper burya umuntu nakugirira neza uzamushimire kandi ntugahishe ukuri kwe urumva ashimiye umuvandimwe bita Allen nubwo yanagiye arahari aramushimiye ngo yamutahiye ubukwe urakoze cyane sniper burya umuntu nakugirira neza uzajya umwibuka rwose kandi nibyo gikundiro kuba warazirikanye ineza yakugiriye ntekereza ko n'abandi twakagombye kujya tugira dutyo ndabashimira rero cyane bavandimwe ndabashimira cyane namwe mwe mwabonetse muri iyi space reka space iba akagaruka noneho nibura ejo nimugoroba kubera ko mu gitondo mfite akazi njyewe naryama ngasinzira nibura mu gitondo nkajya mu kazi ejo nimugoroba nkazakora indi cyangwa n'undi wese anayifungura tukajyaho icyo tuba dukora iki ngiki ntabwo ari ukugira just kugira ngo turuhure ibitekerezo ahubwo ni ukugira ngo niba hari gipfa turebe ko twakivuga nayo ni intwari ikomeye niba bambi turabizi ko ari intwari ikomeye umwanzi satani ari gukoresha abantu nka bariya barimo kwirirwa basakuriza muri ibi bihugu bya Amerika mu Burayi hehe n'ahandi bateranya abantu bababwira ko mu by'ukuri bakomeza kujyana ikinyoma cy'uriya mugabo Micomero mwarabibonye ndetse no muri space yashize nawe mwabibonye ari hostinzwe n'umugabo bita nibare Ami mwabibonye ko abanyabinyoma bamaze kuba benshi kandi bakomeje ibinyoma byabo rero twebwe turahari kugira ngo natwe dukomeze tuvuge ukuri tuvuge uko ibintu bimeze nk'uko umuvandimwe sniper arabivuze ntabwo M23 yihuje na twirwaneho no ibyo ngibyo rwose ntabwo byumvikane mu matwi y'abantu twese ntabwo iri hamwe na twirwaneho usibye ko nk'uko yarabivuze bashobora kwihuza bitewe na plani zabo ariko uyu munsi tuvugana M23
iri kwerekeza muri Sedikivu ariko ntabwo iri hamwe na twirwaneho twirwaneho irukwayo na M23 irukwayo reka mbashimire rero reka space bakagaruka sukana ngaruguza kudufungura space ivuga ngo Zelensky wo muri Afrika ni Tshisekedi na Macron wo muri Afrika ni Ramaphosa ah ye okay ntacyo oya naza ifungura ariko iyo ngiyo ta iyo ngiyo za ifungura anyway ngaho reka ngushimire kuri yo space nawe uteguye ubwo turaza kujoininga no ifungura muvandimwe rubahita ndatekereza ko uri buze kwifungura kandi rwose nawe urazifungura ni byiza umuntu bita nomade nari niteze ko ari buze kuvuga ntigeza avuga gusa ni